Apotre Mignonne se namo kuri protocol okay no umbiye ngo mfite mvuga vuba nuko ahise nza ayimise mwibuka cyane byari bimeze gute ku mwakira icyo gihe ndumva kuri yo turi gukore event batubwira abantu bingenze bahari uwo muntu rero yo nzi ko ari ukomeye uhantu ugomba kumwizirikaho nkaba ni byanga bikunda uyu muntu mbagomba kuma protocol rero mu byubahiro bye n'ukuntu ameze hari muri kanki gahenda byibuka nabihaye gaciro gakomeye cyane Apotre Mignonne kumufata guhera kuri gate kumuzana nka mugeza aho yicara narabyubashye cyane hari ikintu yabaherigeza kubwira kumubwira ngo ni karibu oh cyane ndibuka concert irimo hagati ikintu yarakenye kujya mumufasha afite protocole ye ariko protocole ye barambwira ngo nze muvugishe ndaza uburyo nagiye kumva icyo kumbwiye rero sinzi niba aricyo bivuze naragiye umva abiyicaye nanze kumuhagarara hejuru tagenda mera nk'uciye bugufi mera nk'upfukamye ntamuhagarare ntabwo napfukamye kumupfukamira naciye bugufi yarabikunze cyane arambwira ati cyuhuhu ati ibyo bintu kumva ari ibyawe cyane yankoraga hano nyine ku bituga ati vraiment wakoze cyane kubana natwe iki ni ikiganiro Holy Room nkaba namaze kwakira muri studio rero nk'uko natangiye mbikurarikira nakiriye umwe mu ba CEO Chief Executive Officer ikindi nanone akaba ari rwiyemezamirimo ukomeye akaba ariko nanone ikindi gikomeye gihambaye cyane ari umukristo benshi bamuzi nka Maneri nindamuka mukweretse urasanga mu bitaramo byinshi biri gospel ujye umubona yakubaye arimo nyura hirya nyura hino ariko iyo uziranye nawe uba uri umunyamugisha nkanye ndi umunyamugisha kuba nziranye nawe ubu nta gitaramo na kimwe najyamo ngo nicare nabi nawe mugiye kumenya rero nta gitaramo uzongera kwicara nabi cyane utegura igitaramo ngo ibintu bijyanye no kwicaza abantu cyangwa service na protocole byangirike bamuzi nka Maneri tugiye kumwakira rero Maneri shalom umeze neza turanezerewe kukwakira wakoze yego navuze Maneri ako na kabyiniriro cyangwa nika aka utwemerera twibwira murakoze cyane Maneri rero ni izina rifite amateka abantu banzi cyangwa abantu tuziranye njya mbibasobanurira sinzi niba nawe nabisobanura ntacyo bitwaye nta kibazo biremewe rwose ego murakoze amazina yanjye yanditse ku irangamuntu nitwa Maniraguha Eric yego noneho urebye ukareba na Maneri wasanga amazina yose arimo Maniraguha Eric Maneri ni impine y'amazina yanjye yombi ariko icyo ni igisobanuro kimwe hari n'ikindi cya kabiri maje kubona ni izina nihimbiye nyine numva ngende ku mazina yanjye nyuma nza gusanga hari abandi bitwa Maneri ariko batari abanyarwanda nabonye kuri Facebook mbitumangira amatsiko ko izina ryanjye nzi ko ari njye waryihimbiye abandi baryiswe bigenze bite nza rero kubasaba friend request kuri Facebook bamwe ndabinjira nabo baza mumbwire mwebwe Maneri byavuye he niki umwe rero ntavuze izina rye rindi ryiyongereyeho niwe twaganiriye tubishuti cyane ndamusobanuza arambwira rero ngo Maneri amanarinki yaryo ni izina riri mu Gitaliyani ni ripreno riri mu Gitaliyani rivuga umuntu umunyembaraga rero mpita ndarikunda numva ndikunze cyane ntabwo n'amazina y'ababyeyi banyise ndayakunda cyane ndanayubaha ariko kuko ari izina ribasha guhuza ayo mazina yose rinafite ubwo busobanuro umunyembaraga narabikunze cyane ku buryo abana banjye bose bayitwa urakoze cyane Imana iguhe umugisha nimusemo izina Eric nyabona kuri social media batebya izina Eric ni izina ry'umuntu ubusekeje cyane Eric niwe wasinzira mu rusengero Eric niwe ushobora gutwara amaturo barangaye cyangwa kujya kwivunjira mu giseke Maniraguha Eric aka Maneri ni muntu ki rero mu rugendo rw'ubukristo murakoze cyane Maneri uri hano uyu munsi ni umukristo usangiye mu itorero rya ADEPR ni umu ADEPR kuva nakizwa kuva ndumva nabatijwe mfite imyaka 18 cumi n'ibiri kuva icyo gihe rero kuva muri Ecole du Dimanche ndi umukristo muri ADEPR ku rusengero rwa mu Rwanda hano mu Rwanda ndahabona komisheni hepfo cyane hariya niho nsengera ndumva duherutse hano niho byibuka na korali yanyu niho rero nteranira niho mba ndi umukristo muri ADEPR hanyuma hirya y'ibyo by'ubukristo ndi n'umuririmbyi kuko nari mbikubwiye aho ku rusengero kandi ndabikunda ni umurimo nkunda cyane mbamo rwose nishimira ikindi kiyongereyeho ni umupapa sinzi nimba mubona byayumbyo rwose yego nabyo rwose ni byiza kubimenya ni umupapa mfite abana bane ntuye ikinyinya
urumva mfite ahubwo n'abakobwa yego imana ikomeze rwose nibishima izaguhe nabandi gwe n'indi migisha yayo nibyo ndimo nkwifuriza abantu bakumenyere mu bitaramo bakubona ukora protocole ubundi ku mukristo gukora protocole biremewe biremewe cyane kuko protocole ivuze iki ni ibintu bifite ordre ni ibintu biri ku murongo n'ese ubwo twatura wa kristo dufite amateraniro dufite ibitaramo ntibigire umurongo nagiriwe umugisha usibye ko hano mbona ko ari nk'impano y'Imana ni ibintu sinzi ikintu byanjemo ndona bonye abantu bafite icyizere ati Imana iri hagarara hano hantu bitangira numva ntazi ibyo ndi gukora ariko abantu bati meze neza uko nge bibona bibona byakakwiye kuba bimeze neza ko mbikora nkumva nibwo buryo bwanjye yego ariko abantu bakabya appreciating cyane rero nabitangiye nyiri mutoni mu niga muri seconde ndi gusoza habaye nka konseri cyangwa se habaye ubukwe ko kuno nyina abantu babati mu bukwe arabaza akora service abaza akora protocole bati rero mubaza akora protocole cyangwa service mane ntazaburemo ngo nyine nkakora biraho uko inumva imbaraga zanyu zingana bigenda bikura rero ndumva officieruma ngingerageje kugereranya maze imyaka irenga nk'icumi aho mereye mukuru aho nyine mbikorana noho ari ibintu biragreeable nange nategura natanga n'ibitekerezo bakantumira mu nama nkabaha ibitekerezo kandi nkabikora nkamenya no kumenya abantu nabasha kumentaringa kuvuga ati nimba nkubwiye ngo urakora hano urahakora gutye none hava kandi urakora hano naho urakora gutye iki gihe rero nkibaze neza ni imyaka igera nko muri 15 gutyo mbikora nkagufasha amakorari mafukora kanyifashisha ngo ino dufashe hano twagiye dukorera amakonserano henshi muri Dove Hotel twakoreyo Kankigali nakoreyeyo hariya ku gisozi muri Betsida twakoreyeyo nakoreye muri Arena ejo ndi maje kwakoreye terne byinshi inshuro zigira murenye hari ndibaza kandi rwose ibintu biri big cyane muri Serena Hotel twakoreye dukore aba Alexi bari ne gahongayire twakoze igihe kinini cyane urumva rero ni ibintu nabayemo kandi bisa n'ibindi binini cyane ba Dominic muri Inuza muri New Life Kicukiro twarakoze igihe kinini cyane rero ni ibintu numva nabayemo uko iminsi yagendaga ishira mbikora n'inshuro nyinshi byatumye ngira experience nkamenya ibyiza ni ibi nayo urumva bien sûr nagiye muri challenge zimwe na zimwe zigatuma hari ibyo menye kurushaho ndavani kubiri kose uyu muhamagaro nimba ari uwanjye nimba nkurimo hari aho mpagaze hari ukuntu mbyumva hari n'ukuntu mbibona mbishimira Imana rero kugeza uyu munsi numva ari ikintu mpagazemo neza nta kwitiranya umuntu atambwira ngo wenda bincharenginge ngo bitume numva nagira ubwoba bwo kubikora cyangwa nakumva mfite impungenge kuko izo challenge zose nagiye mpura nazo muri management cyangwa se mu bantu turimo kwakira cyangwa muri team nyirizina hari byinshi cyane byari duchallenginga byatuma umuntu avuga ati ibi bintu noneho bimeze gutya nabasha guhandoringa ikibazo cyangwa bibera gutya ni ibintu nabayemo kandi bishimira Imana. Wow, urakoze cyane my friend. Twakoze protocole muri BK Arena muri Serena twayikoreye muri Dove Hotel twayikoreye Kankigali vraiment Imana ihabwe icyubahiro kandi bahe umugisha aho nakubonye ubikora nabonye ubikora neza cyane nari nkubajije rero ndakubwira ngo wabwiwe n'iki ko nabyo bihimbaza Imana kuko ubuzima bwacu bwose nibyo dukora tuba tugomba guhimbaza Imana ndumva Paulo mu Bakorinto niwe yavuze ngo namwe mwaba murya cyangwa mwicaye byose mubikorera guhimbaza Imana yego protocole yo muhimbaza Imana gute wabwiwe n'iki hari abantu banteye blague aho bura ngo nkatwa abanyamakuru iyo turimo dukora itangazamakuru turi guhimbaza Imana nanone bura ngo hari umuntu witwa Malaika Gabriel bura ni wakoze itangazamakuru bwa mbere mu bamarayika ariko undi itangazamakuru rya mbere ryakozwe n'Imana mwebwe ro protocole ninde muntu nabonye ejo ndi banteye blague nyo gutera kwa blague nawe n'abasinzi turebe ukuntu Imana ikunda abasinzi uzacu abantu bazima barabagonga ariko nta uragonga umusinzi umuntu aratubwira ati abasinzi buri aba baragije mutagatifu Nikodemo umwe abaje rezo ati gute umuntu yavuga bwa kabiri ari mukuru yajya mu nda ya mama we mwebwe rero byagenze gute mutagatifu babaragije ninde abantu mukora protocole mutagatifu wacu ngewe na gwenda ni buvugeho cyane cyane ko nda wenda atari nyinshi ingiraho ariko ikintu cy'ambere gikomeye mu mirimo y'Imana muri gahunda y'Imana no muri mission Imana yahaye umuntu yahaye umuntu ngo agende ayobore isi cyo ni ikintu cy'ambere reka mpera ngo kugira ngo numve neza uburyo nyine ubumana bwinshi cyane buri muri protocole ku buryo n'abantu badukurikiye ahita avuga atari kuzi ko ngiye kujya nkora protocole hari abantu icyo kibazo ndaza no kukikubaza aba yumva afite iyo mpano yo gukora protocole yakwicaza abantu neza abantu bakajya ku murongo n'ukajya ku murongo ariko agahita yibuka ko abanyarwanda mu muco wacu wonye umuntu yambare neza arimo
akora inshingano ngahangwa kwibonekeza urabizi ko satana ajya tera abantu yego icyo nari ngiye guhera rero mvuga gutyo nimba imana yahaye umuntu misiyo kugenda ngo ayoborise ayarmonize donc imana yaremye ibintu byose ibirema rwose bishyira mu myanya kandi yabyo iri myiza iri fixed ariko irangije ibona ko bitaryoshye ubwayo niyo yabonye bitaryoshye ni byiza rwose bimeze neza ariko kubwo ishaka icyubahiro cyayo irashaka ko bya bintu bibaho mu cyubahiro cyayo ibona nta wundi muntu uzabasha kubishyira mu buryo bwiza bwatuma cya cyubahiro Imana ikibona kubibona byari bihagije nyine ko nyine n'umurimo w'Imana irabibona ko yabikoze ariko ikeneye umuntu wo gushyiraho harmony wo kuryoshya bya bintu Imana yashyizeho ibintu birahari already ariko ikintu umuntu gushyiraho harmony kubishyira ku murongo kubyaranja kubitunganya ku buryo Imana ibibona ibasha kubona ko ari sawa ese bera ntiyabonaga byazana kubagana ngavuga ati genda ujye ubishyira ku murongo nibikubakana ngiye icyo nshingiraho numva ko biriya bintu ubwenge byari bifite buhabanye n'ubwo Imana ifite Imana yashatse umuntu rero uzaruka ko connection yayo n'uwo muntu izora umukumvikana mu kwaranja bya bintu imvugo y'umuntu Imana yaremye izoroha cyane kugira ngo nyine ivugane n'Imana kuruta uko yabonaga ibiti birahari ibisimba birahari ni byiza ariko communication y'Imana biriya bintu ntago biryoheye Imana igakenera cyane rero ngo muri biriya bintu ninde muntu twabasha kumvikana nahereza inshingano akazi kora nk'uko mbyifuza akamfasha umurimo w'amaboko yanjye kwaryohera rero mbona protocol yatangiye iki gihe umuntu yaragiye byose bikira ku murongo uko bikurikirana anabyita amazina byibuke kindi kintu gikomeye nubahira umuntu nuko ibintu byose umuntu yise amazina Imana irabyubashye ntigize mu challenging Imana ibishaka bati iriya mbwa w'isimbwa ngiye numva wayita ipusi icyo yavuze yahise icyemezo byumvikana ngo ari umuntu muri protocol rero ntitwumve ngo nugufata umuntu ukamwicaza ubu ntago ntago ari ibyo buriya niyo tugiye mu biterane buriya protocol ntago itangire ubyo munsi muri kwinjira turabijyamo ndakubaza icyo mukora hari abantu baba bazi ko nyine mwirukanka kurya ukabona nk'inshuti yawe ugahita uyicaza cyangwa abanyacyubahiro bakubwiye ibyo turaza kubyinjiramo turebe mukora iki kuko we none wabishyize ku rundi rwego rukomeye cyane mu bantu bahagaze neza bari ku rundi rwego hejuru harimo wowe na Israel mbonye ni mwe bantu budafite bahagaze neza yego nuko nguko umaze kudusobanura rero ko nabyo ari ukuramya no guhimbaza Imana ese hari igihe none uyu muntu arimo akora neza imirimo myiza ko bibiri bivuga ngo turabo yaremye turemeye imirimo myiza iyo yiteguriye urumva ngo tuyigendere ariko hari n'umuntu ukora protocol nabi none ubwo nukora protocol naba bari mahimbaza Imana urakoze cyane mu buzima bunasanzwe ni byiza ko umuntu abumwe nabisobanukiwe nyine kugira ngo bigire meaning ya hari umukobwa wigeze kutwakira afite umushiha we buri kintu cyose kigira instructions yacyo byo nga bikunda nimba uri n'umunyamakuru wahara amategeko ugomba kugenderaho hari ibyo ugomba kuzuza kugira ngo ubashe kuba umunyamakuru mwiza nitugiye no gukora competition nitugiye gutanga n'ibikombe tuzagendera ku munyamakuru harya ubundi rangwa n'iki protocol nawe rero bisaba ngo umuntu abe mu kintu cyiza kuko nyine byo nahoze mwiga nibyo turi gukemura twaje ngo dukemure dukira wenda izi company tugira ngo dukore ibintu runaka no kugira ngo akukajagare kase n'agacika kuvuga ngo mfite event mfite ikirori Christian inshuti yanjye Patrick inshuti yanjye Clementine inshuti yanjye abantu bose bagomba kumfasha ukabatekereza nk'inshuti gusa ntubatekereze muri domaine bagiye kugufashamo ugahita ugati mugi ni muhagarare hariya barahagarara kandi bakore ariko barakora uko imbaraga zabo zimeze icyo kintu ntabwo bakize bakeneye kumenya ngo ikintu cyo gukora ni igiki turagikora gute bahabwe izo information nimba rero mfite ubukwe nimba mfite ibirori uyu munsi nibyo tuje gukemura ntago mvuga ngo mfite ababyara banjye ngo bahagarare hari za services ziri butangwe nabi wa muntu ntago ndi mu murenganyo none aha wamuhagaritse mwanya arabyishimiye wishimiye guhagarara imbere y'abantu yishimiye nyine kuza kuba ari presentable kuba yasirikira hari benshi bavumva nyine ari pretty proud yabyo no kwenda atari cyo kingenderaho cyane we agahanga amaso ibyo akumva ko yabikora ariko nyamara ntazi kibanza ni iki gikurikira ni iki kugira ngo abashe kugikora none tuzuje tuvuga ngo wowe ufite ibirori wowe ufite ibiterane uri gutegura event runaka you need abantu babasha kumva neza no gusobanukirwa irame none ayihagararemo azi ibyo arimo gukora ntago nje muri mu birori byawe nje mpagarariye izindi nshuti zanjye nyamara naje ku bwawe ngomba guhanga amaso intego zawe izanzuzi wagize kugira ngo bashe kugera kuri kino kintu ngendaje ngufashe kuzishyira mu bikorwa ngo bashe kuzibona rero nyine uwo ngo warubaje ngo umuntu ubikora nabi ngo arimo arahimbaza Imana ntabwo ndi bubite mu judging ngo rwose ngo urumupagani cyangwa Imana ikubonye nabi ariko nibikora nabi biri desordonne nuko urabukoze nyine nabi
kandi tageti no gukora neza ni byiza ryo kugira ngo utaza gukorana nabi wowe ubwawe nimba utabisobanukiwe please ushobora guseda plus abana ndi wishoboye bakabasha kubikora cyangwa se idocument shakisha kubitsa kubikora neza yego urakoze cyane imana iguhe umugisha twese twinjira kuri company cyangwa ku kigo cy'ubucuruzi uherutse gutangiza kitwa Mark Events kirimo abahungu n'abakobwa nabonye bamaze kutwereka iyo Mark Events uyitangira byahere cyangwa byaje gute okay murakoze cyane nkuko nabikubwiye iyo experience mfite cyangwa urwo rugendo nakoze rwo kwa muri ibyo bintu nagari mu biterane gusa bwende nahoze ndi ku nimero ta masare twagiye dukoreramo nka concert ariko n'umuko twabaye ndumva abantu bahanzi bajya banserereza ngo ndi gisharagati ngo ibice byose byagiye bituma nyine buri dukwa cyangwa buri buri tuntu twose turi mu bukwe mbasha kutumenya kubera ko mu bukwe cyane ubwo nyine kitwa ibirori nkamenya nagenye mu manama menshi cyane yategura ubukwe tukamenya ibibanza n'ibi ngibi bikurikira n'ibi ngibi umuntu afite ibi ngibi byagenda gutya na gutya nagiye nyine mbibamo mbasha kugira mu mutwe nda hasa naho hagutse humva ibyo bintu iyo experience yo nyibamo igihe kinini cyane abantu bakajya bamanira idufashe ngo idufashe hano nkaza rwose nkabafasha kandi bakanshimira kansabira umugisha ariko tumaje kuba bakuru tumaje kugira inshingano mbona ko nabyo shobora kuba byahesha umugisha mu buryo butandukanye kansabira umugisha Imana ikawuma ariko nanone umuntu agatahana amverope mu rugo nkasanga abana njyanye umugati kakaba kazi umuntu yakora kandi nuno binariho kino gihe ibyo nakubwiraga abantu bakeneye kuba nimba teguye ibirori byawe ukeneye ko umuryango wabitaha ukeneye ko byara bawe izo nshuti zawe ziza nabo kaza mu birori bagataha ubukwe bwawe bakicara umuntu akaba serve icyo ni vision wenda nabonye twagize abantu baramaje kugira ibyo bitekerezo nanjye ubwo ndimo turareba kuri kose nimba mfite abantu mfite ubukwe nyine ko abantu banje baza kubigenjoyinga bakishimira ukwe bw'umuryango ariko ni muhereza ngo njye gukora protocol na service nta nubwo aho bari bukoma amashyi ntamenye ngo bakoma amashyi ko bakomeye iki aho bari butanga ikintu runaka ntago ari bukimenye ni byiza ko nawe yicaraga kurikirana ibirori twumva rero habayo abantu babyemeje none banabizi uhoze umuntu ugira ati hari umuntu ugize kutwakira nabi abo bantu batarimo uwo muntu ati ngiyewe nagerageje gukora training naraganirijwe narasomye nk'abo bantu agiye nkorana nabo ntabwo umubwira ngo ugende uhagarare kuri iyi urabona twamuganiriza barabizi abo twagiye dukorana kenshi ugasanga nimba ndi bukorere muri arena turafata umunsi umwe wenda mbere twicare hariya kuri tere icyo gihe ntabwo twicara tukora ubusa ntabwo mvuga ngo uzahagarara hariya gusa turaganira ubundi protokole muzima abigenza gutya agahagarara gutya akifata gutya ukora serivisi yitwara gutya hari behaviors agomba kugira aho hose rero ni inzira zo kwiga muri iyo myaka ingana gutyo rero byanga bikunda hari amasomo yagiye afatika ndavuga rero kuri kose aho bigeze uyu munsi ni byiza ko umuntu yagira ikindi kintu kiyongereho cyaboneka umuntu akabibyaza umusaruro ukavuga ati byanga bikunda nina gukora nkansabirwa umugisha ariko nanone ndi bugene bwiye n'umuryango wanjye ko mvuye mu kazi mvuye navunitse nagize gute ariko hari ikintu nyuye turabitekereza rero ndumva muri abo bose twagiye dukorana hari benshi babona ko bari committed kose babishoboye babizi hari undi muvandimwe nshuti yanjye rero twaganiriye nabo turabifatanya nabo ari kuri kose kino kiraremereye ntabwo wambwira ngo manira agitwara wenyine ejo muri kubona ibiraka binini cyane ntabwo nayo managinga njyenyine dukeneye kuba hari umuntu dusa nawe tungana duhuza ibitekerezo nabo bantu tubashe gukorana tukagira ibihe byo kubaganiriza kubahereza ayo mahugurwa turi kumwe turaganira n'umuvandimwe turi imyaka mikunda turi ikintu dukora tujye turara amajoro tuje gutegura tukazinduka amajoro tuje kuri tele tukongeye tukareba andi majoro n'ubundi tutashye bikwiye kugira umurongo kameme unatugaburira turabiganira rero dutekereza icyo gukora dupanga ino kampani ino ajanse iyi ajanse rero nk'uko nabibabwiye ije gukemura icyo kibazo ni konseri ni ubukwe event iyo ari yo yose ikirori icyo ari cyo cyose ama private party cyangwa se urabona n'amanama amakonferanse manini ibintu byose bisaba protokoli bisaba harmoni bisaba kwigengesera bisaba nyine ko abantu baba batuje bakaba seriva ibijyanye na hospitality nyine guseriva gutanga byateguwe inzira abantu babitangamo babifatamo byose turabizi turabisobanukiwe turabitanga nabyo hirya y'ibyo ngibyo nanone rero urumva iyo myaka nabwo yamaze iminsi dutegura ama event no gutanga ubujyanama turabikora tuvuge uri gutegura wenda ubukwe cyangwa se igiteraniro runaka ariko nta makuru wenda ufite afatika ku bintu bisabwa nta n'umwanya wenda ufite wo kubijyamo ufite ibindi bugiyemo
ushaka kumpamagara maniri ngo ino twigane umushinga mfite amafaranga na gutya ndifuza kwemwana na gutya uyu munsi rero umuntu amaje kumenya ibiciro bihagaze gutya ibyo nagiye impangana nabyo ugasanga twagigura amashampanye hano barahenda hano nibahenda ukabuza ahantu bigure ahantu ba decorateur babishoboye ariko wenda amafaranga ashobora kuba yagabanya bitewe ukavuga ati rero maniri ngo ino please warabizi fasha dore pari yawe niyi nanjye mfasha n'ubukubye ku murongo uko tukushakira imodoka iki tukabyo byose turabitanga cyangwa se nanone ushobora kuba wabyirangirije wenda hari nawe uzi wabideterminiye ukavutira muri byose nubwo mbifite ariko sinabyikorera please fatino side umanajingira bino bintu ibyo bintu byose rero company yacu irabikora ubu rero turimo dufite vision ndende cyane dufite n'abaririmbyi dufite aba MC rwose mu minsi iri imbere cyane turadufite tubasha gutanga ibintu byinshi bishoboka muri event ikitwa event rwose nta mupaka turahari kujya tuserivise yego urakoze cyane nagira ngo nkubaze mbona ama company menshi arimo aravuka akora protocole na service bishobora kuba byatunga umuntu ubikora murakoze cyane iyo rwose uvuze n'ukuri kuko urebye n'abantu bakora ama event barabizi baza amafaranga batanga mu bikoresho muri soundi muri zino timu zizana amakofi batugaburira nyine uko mututanga nyine amafaranga kuri ibyo kuko ikintu nacyo gikenewe dukeneye ko dutuza ntitugire stress mu bukwe bwacu n'abantu bacu bagataha ubukwe cyangwa se nateguye event yanjye n'ikiro runaka kandi ndashaka kukenjoyinga natwe dufite umumaro wo kuba twabasha gustrinda iyo stress tukaba stress mu kimbo cyawe nabyo rero tukabasha kubyungukirwa amafaranga rero yaboneka ahubwo ikintu gisigaye wenda turabivuga muri recommendation ariko abantu bakeneye kumva ibyo bintu ikino gihe dukeneye kudakorana n'amafaranga yacu yego urakoze cyane imana iguhe umugisha imana imbabare kongeye kuvuga ibintu ariko ni ukuri ndabizi ko n'abantu biza kubabaza kuko ukuri kurababaza muri kampani za protocol maze kubona zirenze eshanu ahantu nagiye yewe no mu birori hano ku kazi dutegura zose nazihaye amanota ari munsi y'icya kabiri cyane cyane usibye ko wena nkaba bawunsa nubwo nabonaga wagira ngo akazi ke ni ukuza aterura umuntu ameze nk'irobo ariko nono bamwe muri bashiki bacu benshi nabonye aho yakora akazi kamuzanye abarimo afata amaselfi mugiye gutandukanira he nabo nk'ubwijwi nageze igihe mbwira abashuti wenda kuganiriza uriya kampani mujye muzihorera dushake abantu muri twebwe dushake umuntu umwe azabaganirize uburyo baza kubikora umuntu agiye gukora ntazi ngo bashyitsi b'icyubahiro umuza kwakira nibande agahera uri umuhamagara ngo naza akora akazi kandi wanamwishyura ukishyura umuntu ukagereka no kumukorera no kuza kumuhamagara akaba indi stress yongera kuza wari ufite muje itandukanye kanuro ryanyu mbwira ibintu bitatu muje gukemura kuko urumva nge kampani zose zihari zo nabonye zose nakubwiye nk'eshanu n'abamanota ari munsi y'icya kabiri urakoze cyane ngira ngo nakubwiye ko kano kazi tubamo hari challenge nagiye mpura nazo ibyo uri kusuvuga ni ukuri kandi biriho nanjye iyo myaka nkubwiye maze muri ino bintu ntabwo navangiye no kubikorera byitiriwe ngo ibintu magare cyangwa ndimo ngusange nanjye ngiye kubikora nk'uko kuri nagaye kuko izo challenge nahuye mpura nazo kuvuga ati maneri mfite timu yanjye mfite abantu banjye rwose narababwiye narabateguye ngo ino mfashe kuba managinga turavuganye ngo turagera kuri site saa munani nk'urugero saa munani wa muntu twavuganye gahunda arayizi ashize icyumweru abizi saa munani nibwo ari gushaka kuva mu rugo cyangwa kwitegura kandi event iratangira saa cyenda zuzuye nkatangira saa cyenda konseri igatangira nyirimo cyangwa se event runaka wa muntu amuhuze none bikarangira nyine manera arabikora byose iyo ni challenge kandi yababaje umutima wanjye mpita mbona ko ari serivisi mbi ubwo nkakavaringa situation nkaba ati ndahagarara hano nongere mpagarara hano umva ndavunitse yego ariko na wa muntu warunyizemo cya kintu dutanze serivisi nziza cyangwa se arahageze nimba ahageze ugasanga afite izindi tageti ugasanga nimba wenda ari konseri arashaka kuva ahandi ari gukorera agiye kwinjoyinga hariya agiye kubyina igisirimbo kandi nyamara abantu hari abantu bakirimo kuza bakeneye kwicara ibyo byose nagiye mbibona nka challenge nyitangira gutekereza bino niho hamwe n'umuvandimwe umbwira yitwa Christian twaravuze ati ni gute dushaka kumakinga diferense tugiye gukora iki kigaragara yuko byanga bikunda ari itandukaniro icyo ni cyo nashakaga izo ntwaro eshatu zigiye gutuma muzana itandukaniro ku isoko rya protocol na service na event management ni izihe iyo iya mbere ni ukumenya ni ukuba consistent kuko bati ibintu byanjye bihagazemo gutya ku murongo nemeye kuko bati byanga bikunda njyewe icyo ngomba gukora ni iki kandi noneho nyifitiye ubumenyi ikindi cya kabiri ni uguha value wowe tuvuge wowe umpaye
ikiraka no kujya muri understanding yawe kuruti yanjye kuko birashoboka yuko nge naza namaranga mutima yanjye havani yewe ibyiza nzi nuko abakobwa bose bahagarira imbere ariko si niyo niko kuri yego cyagatatu icyagatatu rero nuko iyo twaje muri concert hari giye abantu bizera mwizina ariko twegwe tagete dufite ibyiciro bitatu by'intuza n'ibyo bituranga icyambere no kumenya ngo time yacu twatangiye gute twakoze gute twashoje gute okay urakoze cyane iminota ndabona isa naho itadukundiye umuntu washaka mac events kugira ngo muze kumukorera mu birori byiwe yababona gute murakoze cyane hariho nimero zanjye wenda abana bibonye hariho nimero yanjye ni ya Christian uri turi mu gukorana wenda nazivuga nazo yego nta kibazo ariko none dufite na social media dufite TikTok tukagira na Instagram hose mwitwa Mac event rwose ni gutyo twanze kugira amazina menshi bitazacanga abantu nayo amazina rwose watubona yego urakoze cyane nimero ya telefone nimero yanjye ni 0783 6575 76 mu bashyitsi b'icyubahiro wigeze wakira ndavuga aba bakozi b'Imana ninde washyira ukavuga ati wao nange muri seve yanjye bazashyemo ko nakire yoyo barahari rwose umwe ni okay reka mvuge Mignonne Apotre Mignonne rwose namukoreye protocol okay no umbwiye ngo mfite mvuga vuba nuko ahise nza ayimisa mwibuka cyane byari bimeze gute kumwakira icyo gihe ndumva kuko bari yo turi bukore event batubwira abantu b'ingenzi bahari uwo muntu rero yo nzi ko ari ukomeye uhantu ugomba kumwizirikaho nk'abandi njyanga bikunda uyu muntu mbagomba kuma protocol rero mu byubahiro bye n'ukuntu ameze hari muri kanya kigenda byibuka nabihaye agaciro gakomeye cyane Apotre Mignonne kumufata guhera kuri gate kumuzana nkamugeza aho yicara narabyubashye cyane hari ikintu yabaherigeza kubwira kumubwira ngo ni karibu oh cyane ndibuka concert irimo hagati hari ikintu yarakeneye kujya mumufashe afite protocole ye ariko protocole ye barambwira ngo nze muvugishe ndaza uburyo nagiye kumva icyo akumbwiye rero sinzi niba ari cyo bivuze naragiye mumva abiyicaye nanze kumuhagarara hejuru ndagenda mera nk'uciye bugufi mera nk'upfukamye ntamuhagarare ntabwo napfukamye kumupfukamira naciye bugufi yarabikunze cyane arambwira ati cyuhuhu ati ibintu bikuru mva ari ibyawe cyane yankoraga hano nyine ku bituga ati vraiment muri mu kazi kawe neza ubwo yagiye kuntuma ibyo akeneye nyine kugira ngo amuzanire urakoze cyane tugana ku musozi w'ubutumwa waha abantu bose badukurikiye ni ubuhe ubutumwa mbahereza ibirori byanyu ntago ari ubusa mutangamo amafaranga n'ibitekerezo ariko ni mu biha agaciro kubiha agaciro ni ukugira ngo turahari kugira ngo agaciro kabyo kabagarukire wumve neza nimba watanze amafaranga nimushaka kunezerwa mu bukwe bwawe cyangwa se mu biro byawe tagati ya mbere ikomeye ni umunezero wawe nubasha kugeraho turagufasha kugeraho rero mutugirire icyizere mutugane tuzubaha ibirori byanyu tuzabakunda tubikorana urukundo rwinshi n'ubwitange rwose tuzabafasha kandi turabakunda kubikora tubakunda binyiriye hagije murakoze cyane Imana ibahe umugisha kandi ikomeze ibagure yakoze cyane Imana iraguhaye Eric aka Imaneri akaba ari CEO akaba na founder wa Mac Events bakora protocole service ndetse no kumanaginga event cyangwa ibirori byanyu mubahamagare rero bazanye umwihariko baje gukemura ibibazo byinshi byagaragaraga muri iyo domaine ikindi ariko nanone baje gutanga akazi ku rubyiruko rwinshi cyane ariko banahimbaza Imana nari cyabayisenga bashimire cyane mwebwe mwese twabanye nsabira umuca n'amafashe ku buhanga bw'ibyuma tuzasubire ubutaha shalom.